Byagendaga se? Biragenda nyine, ariko nawe uba wanzanye n'ibi byatsi byawe. Uza ahantu nkujyanye ni heza, umva rwose ni hahandi. Mfite amatsiko yo kuhabona nakundi. Uretse makugeze hari utunyugunyugu sha, bimeze neza kabisa. Natwo mbona turi gukatira muri ibi byatsi, niho hari inzu? Niho hari inzu? Niho hari inzira, kuko urabona ino nzira ntabwo urayibona wowe. Urabona atari iyo muri Amerika se ahubwo? Aha naza kuba mpareba, gusa ndi kubona ni ibyatsi sindi. Ariko ahantu ni neza, hari icyo wanenze? Sha, ndi kubona na Ntacyo, ubwo uwa jardin azaza kuyaguha. Abakozi ukeneye. Uriya muntu ntazishirira, ntazishirira. Wenge kureba, wenge kureba, wenge kureba, wenge kureba. Urabona anyuzeho ukuntu bangana. Reka reka, nta n'uwandutsa, nta n'uwandutsa rwose. Reka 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 reka. Chéri, Shembazi, ni byiza se, ni byiza. Uyu mufana iki kosha wewe biti? Grand frère, giye grand frère. Washana ukora iki? Eh? Washana ukora iki? Urabona ndi gukora? Washana ukora iki? Urabona ndi gukora iki? Kosha, uriya muntu wirukanse bite? Mufana iki? Washana uri kuki imwe se mufite? Ndi kuguca inyuma se kandi uzi kumbona imbere yawe? Imbere yanjye? Hama niba ndi gukora imbere yanjye, uriya muntu yanshya. Nawe ntucyushye. Ndimo ndakubaza, subiza, subiza, subiza. Nakubwiye ngo ntucyushye mu mutwe, sibyo? Bro, kugira ngo ubibone neza, ntiza telefone yawe daboro hano. Umva, ntayo Ntiza telefone nguhaye, yawe ariyo ngaho. wanguriye. Ntiza telefone yawe ngaho. Wirukanka ubaye iki sha? Ko wirukanka ubaye iki? Ntacyo. Kuki wambaye ubusa? Rwose nta myenda ngira. Uri umujura, uri umujura. Hari ikintu mbona na se, hari ikintu mbona na se. Niko gute wirukanka wambaye ubusa mu muhanda, ku karubanda? Ntabwo nta myenda ufite? Ushinzwe iki? Njyewe nshinzwe umutekano wa hano. Nyereka ibyangombwa. Kwereke, genda bifite ibi byose. Biri hehe Ibi nyine? byose ni byo. Oya, bizamure bindebe. Ushobora kuba uvuye gusambana, ushobora kuba uvuye gusambana. Ngiye guhamagara polisi. Ibyo ufite byose mukure mu mufuka. Amaboko nyabona. Uramanura amaboko ndakwereka, uramanura amaboko ndakwereka. Ah! Oh, ndagikoranye, singize telefone do, yewe we, mbaye umukire. Bitewe n'ibintu ngufatanya, tujya gusezerana mu rukiko twavuze ko uzaca inyuma undi n'undi azamuhima akajya kubikora. Bivuga ngo rero nanjye kugeza kuri ino saha mpise nguca inyuma, ubu Ushaka ndagiye. kugenda. Nanjye gute nguca inyuma? Ushaka kugenda, Umva, nanjye- akira n'impano aho ugenda. Mpera. Umva, nushaka- Bivuga ngo nanjye ngiye kujya njya kumurogesha cyangwa kubashyira ngo Ushaka kugenda. muzabona sha, muzabona sha, muzabona, urumva muzabona, nta soni. Umva, nushaka ugende, nushaka ugende, ibyo nta nubwo bindeba, urumva? Nushaka ugende. Yeah.